Guys, welcome to my channel, Mr Pasi. Uyu munsi icyo dushaka kureba, se imodoka bita ikamyo itwarwa ite? Imodoka nk'iyi ngiyi urabona ya. Three, two, one. So ubushize naberetse uko iyi modoka ica mu makona. Uyu munsi nshaka kugira ngo turebe icyerekeranye na boîte. Boîte ni ikijyanye n'amavitensi yayo ahangaha. Three, two, one. Kandi tukaza no kugenda turebera hamwe uburyo wamenya ikamyo byoroshye bitagoranye hamwe na Pasi. Ubwo ngubwo byose ni urabisanga kuri iyi channel. Three, two, one. Nk'uko mubibona, iyi modoka iyi niyo volant, akaba ari Benz. Mubibona, iyi modoka iyi niyo volant, akaba ari Benz iyi ngiyi, ubwoko bwa Benz. Noneho ikaba ifite hano amataburo agiye atandukanye. Hari iyi ngiyi, hari iyi, hari iyi. Ibi byo tuzabigeraho. Hari iby'imyuka, ibya esanse n'iby'umuriro. Ahangaha niho hari double clignoteur, ahangaha ni ukumanura ikirahure. Utu ngutu natwo tuzagenda tutumenya gake gake. So guys, noneho ahangaha niho haba frein à main. Iyi niyo frein à main y'imodoka nini izi ngizi arizo bita truck. Frein à main yayo iba ibaha levier, ariyo boîte de vitesse, aba ari iyi ngiyi boîte de vitesse. Uyu munsi akaba ariyo nashakaga ko tuvugaho ahanini, turebera hamwe uburyo ikora. Nk'uko mubibona hejuru ko hashushanyije, hari ahamanza ni reverse iya mbere, ukamanuka hasi iya kabiri, ukazamuka hejuru iya gatatu, iya kane, iya gatanu hejuru n'iya gatandatu. Ni ukuvuga ngo izi vitensi zikoreshwa mu bihe bigiye bitandukanye. Ntabwo izi vitensi ari ukuvuga ngo urayikoresha ahantu hose ubonye. Rimwe ni vitensi uhagurukiramo, kuyishyiramo nabyo tuzabireba ku munsi ukurikiyeho. Isomo aba ari ukuvuga ngo byibura umanye ngo imodoka igomba kugirwa n'ibihe bice. Hari boîte ya vitensi, hakaza ikindi gikorwa kiba kigize ni uba ugomba kwitondera, ni ikijyanye na frein à main. Noneho ikindi gitandukanye na frein à main ni ukumenya ngo ese ubaye ukeneye gufungura ikirahure wagifungurira he? Niho kuri iyi buto. Noneho double clignoteur, utw'amazi, noneho hano hakazaho na clignoteur n'ibiki.